Kagame yashyize mu kaga ubuzima bw'abatutsi. Kaguta Museveni yashyize mu kaga ubuzima bw'abatutsi. Bavandimwe batutsi, ndabagira inama yo gusaba imbabazi. Kubera yuko intambara murimo muri Kongo, murabizi uko mutayitsinda. Mwebwe muyirimo kano kanya, njyewe Jenerali Majoro Mugisha Frank, ndi umwe mu basirikare batanu bayoboye intambara mu gihe cya Operation Kitona. Kongo ya mbere na Kongo ya kabiri. Abasirikare bo mu 5-3 Battalion bo mu bata ya 53 mu ngabo z'u Rwanda, yo muri brigade ya 331 muri divizion ya 4 ya gisirikare mu ngabo z'u Rwanda. Abo basirikare basobanukiwe icyo ndimo mvuga. Inzira twanyuzemo ya Gitona, Matadi, Ngiri, Angola, ndetse n'ahandi, za Rutshuru na Masisi, za Bugwari, za Baraka, za Fizi, za Pepa, za Poto, za Muba, za Rurambo, za Minembwe, za Dejuru, za Hewabola, Ikirembwe n'ahandi. Basobanukiwe ibyo ndi kuvuga. Intambara ikomeye y'iminsi itandatu ya Gisangani twarwaniyemo na Sadek, tukarwaniramo n'ingabo za Uganda twasubiranyemo, nubwo twese yari Ampere Hima cyangwa Hima Empire. Abarwanyi barwanye, bamwe basize ingingo zabo muri iyo ntambara. Abo twari kumwe, aho twaraharaye, aho twarahaciye, imvura yose, izuba ryose, amanywa yose, inzara, dukaza umukanda ariko dukaza na buti. Mu nda hakaregera ariko n'inkweto ntizigukwire kubera inzara. Ibyo turabizi. Twisanze twafashe igihugu cya Kongo. Tumaze gufata igihugu cya Kongo, byahise binyereka yuko turwanira ubusa. Iyo urwanira ubusa, usarura ubusa. Ese ke twafashe Kongo, twigeze tuyiyobora mu Kagame ajye kuyobora Kongo? Kubera iki ntibishoboka yuko Kongo yahinduka u Rwanda? Ariko bamwe bajya babeshya abantu, babashyira mu kaga, bananiwe gusobanura ibisobanuro bya politiki, political special cyangwa politiki international, politiki igezweho kandi iri mpuzamahanga, bagahitamo kwitwaza ubwoko bw'abantu ngo turwanira abatutsi, turwanira idini, turwanira uturere. Izo ni intambara z'ubuswa zishobora no kubyara jenoside. Numve ngo byabyara jenoside ngo wishime ngo jenoside bari tubadutsinze, ahubwo washiduka bakuzaniye akaga ugatsembwa. Njya mbwira abakongomani, nk'ubu mugize umwaka umwe mvuga ikinyarwanda, cyane cyane mwe b'abatutsi, bakarasa indege ya Gisekedi. Gisekeda karaswa nibwo mwabimenya. Mwishyize mu kaga gakomeye, mwashyizwe mu kaga gakomeye. Ubu rero jyewe ni jyewe mwami w'abatutsi. Kano kanya abatutsi bashaka kurokoka, bifuza amahoro, bagomba kuyoboka ibitekerezo byanjye Jenerali Majoro Mugisha Frank, Engineer de Guerre, umusirikare mu ngabo zidasanzwe Special Force Private Republican Guard, umusirikare ufite imyitozo yo muri Monsada, umusirikare ufite imyitozo yo muri MI6, Monsada ni abatasi ba Israheli, MI6 ni abatasi b'Ubwongereza, umusirikare ufite imyitozo ikomeye cyane y'aba Wagner Group, Special Force Private Brigade Wagner Group. Ndi umusirikare mu ngabo zidasanzwe ku butaka no mu kirere. Ndi umusirikare ufite imyitozo y'Abanyamerika. Rumvuze muri Amerika ntiwabura mu CIA. Ndi umusirikare ufite imyitozo y'Abanyacuba, umusirikare ufite imyitozo y'Abanyafilipine, Abanyasri Lanka, Abanyeritereya, Abanyetiyopiya. Ndi injeniyeri w'intambara. Ndi umurwanya aho rukomeye, ni frontline commander.
ntuzarwana igihe cyose ushyiramo gutsinda gusa uri umurwanyi mubi. Iyo tujya kureba ibyo twita haramazanya kati mu karere, tujya kureba intambara imezite mahirwe y'umututsi gutsinda no gukoroneza yari yabonye iba yarakoresheje neza yarakoresheje nabi icyo gihe cyararangiye. Ibyo byose turi kwifuza twabigezeho, Kongo twarayifashe, Kongo twarayiyoboye, ariko nta n'akavungukira twayikuyemo. N'uwakwemewe agaciro yahise arwara sida. Ndababwiza ukuri yuko ntabwo Imana yatwemereye ibyo bintu, ahubwo Kongo igiye kutubera umuvumo kuri babandi bayirwanya, si kuri jyewe, kuko jyewe ndi umuzarendo, ndi kumwe n'urubyiruko rwa Kongo n'ingabo za Kongo, mvugana nabo, nganira nabo, tugiranye umubano, ngirana umubano na leta nabo, tugamije gushoza intambara ku Rwanda yo kurengera Abatutsi no kurengera Abanyarwanda kuko Abatutsi bashize. Agamungu kubwira ko yarwaniye Abatutsi mu gihugu, arwanira Abatutsi bo muri Kongo, abo mu Rwanda yabahaye iki? Ndenda nkwereka Abatutsi bakomeye kandi beza b'imfura tubyite gutyo bari bakeneye kuba mu Rwanda ariko bari ishyanga. Ndahera ku Mututsi Kizito Mihigo Kagame yishe, Mututsi yamuririmbiraga mwese muramuzi, ni Mututsi wuzuye. Wewe uwangana nawe Kizito? Ndajya ku Mututsi Koloneli Patrick Karegeya Kagame yishe, Umututsi mwiza mwese muzi Koloneli w'Umutasi Patrick Karegeya. Umuzi ndajya ku Mututsi leta na Joel Mutabazi yarindaga Kagame, yaramwifungiye Kagame amushyira muri gereza. Ndajya ku Mututsi General de Brigade Frank Kanyamburusagara, ari muri gereza n'uyu munsi. Ndajya ku Mututsi Koloneli Tom Byabagamba, ari muri gereza n'uyu munsi. Ndajya ku Mututsi leta na General Kayumba Nyamwasa, yarahunze ni impunzi muri Afurika y'Epfo. Ndajya ku Mututsi Ambasaderi Charlotte Mugamusi, mwese muramuzi. Ndajya ku Mututsi Dr. David Himbara, umujyanama w'ikirenga wa Perezida Kagame mu by'ubukungu, ni mumuzi. Ndajya ku Mututsi witwa Gahima Gerard, Procureur General, ushinjacyaha mukuru wa Repubulika, yayoboyeho na FPR. Mututsi ukiyamani yacuze imigambi yarutaga abandi turutarimara abo ngaho, yatanze imigambi n'ibitekerezo byo gufata leta Habyarimana kuyihirika. Ndajya ku Mututsi witwa Rwigara, sina Rwigara, yishwe na Kagame. Rwigara niwe yatanze intwaro zafashe u Rwanda. Ndajya ku Mututsi Tribere y'Abarwa Rujugiro, umukire, umuherwe, ufite inganda muri Afurika bihugu birenga 37, mukire. Kagame yamugwishije ishyanga, ubungubu ari muri za South Africa, kandi ni Rwigara na Rujugiro ni baguriye intwaro Kagame zo gufata u Rwanda. Wese waruta Rwigara, muragendera mu Kigali zirabirana Nyabukondo gori ngomba. Nzajya mbagira inama, mbanika kuri telefone yanjye akamenyetso ko guteranya 255 745 3494. Ndajya ku Mututsi Majoro Micombero. Ndajya ku Mututsi Majoro Dr. Togene Rudasingwa. Ndajya ku Mututsi Géogeneral Majoro Mugisha Frank Nge, umuyobozi w'ingabo zidasanzwe zirinda umukuru w'igihugu, umuyobozi wungirije Special Forces Private Republican Guard Corps Bodyguard. Ntabwo ari sakosi. Ndajya ku Mututsi witwa Kapiteni Musonera. Ndajya Abatutsi ni beshi b'imfura, Kagame yagiye afunga nka ba Dr. Kayumba Christophe, aba metre afite maitrise, umudamu Yvonne Idamange, Idamange rya Mugwiza, Yvonne Idamange rya Mugwiza, abo bose ni abantu yagiye ahitana. Ndajya ku Mututsi witwa Jean Leonard Rugambagi, yarashwe urufaya. Ndajya ku Mututsi witwa Ndoroka Gwa Rwizirika, yari afite ishyaka Green Party bakamuca agahanga. Ndabereka Abatutsi ubungubu basigaye birirwa basabiriza ijana, abandi barishwe na Kanyanga mu Mutara n'ahandi, kandi yirata ngo nari leta na mpijana ngo uri sigara.
So, mboneka kuri telefone yanjye akamenyetso ko guteranya kabiri gatanu gatanu iminani itatu mirongo ine n'icyenda kane. Mbagira inama yo guhagarika izi ntambara z'ubujiji bitaya wagingirisha. Wewe muri Kongo urumva yuko Kagame azajya kukurwanira katabanje kurengera bariya be. Katabanje kurengera bariya biwe abo mu gihugu. Ahubwo atuma Kagame arabambura ubukongomani akabahindura Abanyarwanda. Kagame ari kunguka abaturage. Niwibeshye ukibonamo yuko rero uri Umunyarwanda ukajya kwigira ngo uri Umututsi. Abatutsi, Abanyarwanda bo mu gihugu cya Uganda, abaturage bo mu gihugu cya Uganda bavuga Ikinyarwanda. Barimo abafumbira n'abahima n'abandi. Bemerwa n'ingingo ya makumyabiri itegeko nshinga rya Uganda Constitution. Bararebye basanga kwitwa ke bavuga Ikinyarwanda cyangwa ari Abanyarwanda bibateza akaga binabangamira. Baritora avuga ko batakiri Abanyarwanda atavuga n'Ikinyarwanda ahubwo ari ubwoko bwitwa abavandimwe. Bwemerwa n'ingingo ya makumyabiri itegeko nshinga rya Repubulika ya Uganda. Wowe baraza kubwira ukuntu bakurwanirira bagukunda Kagame aragukunda muzahurira he? Kagame aragukunda muzahurira he? Ngize ukuri General Mubaraka aragukunda muzahurira he? Azakumarira iki? Bariya abantu bafite ab'iwabo bashonje, bafite ab'iwabo batize, ibihugu byabo birakennye, iwabo nta mihanda ihari, inzara yarateye. Jya ku mbuga nkoranyambaga urebe ubuzima bw'Abanyarwanda. Abanyarwanda inzara irenda kubamara, none wowe muri Kongo barakubeshya kuko utabazi. Imvugo ntago ari yo ngiro. Barakumvisha yuko bagukunze cyane. Habaye iki? Binyuze mu zihe nzira? Abatutsi rero mugeze muterana mugasaba abo bantu kujya kubarwanirira bagende bitwaza ubwoko bwanyu. Reka turebe inyuma ya rido. Nyuma yo gutsindwa kwa Muventura. Muventura nimara gutsindwa nta mututsi uzongera kujya mu rusengero ngo bakubigiranire mu kuko ngajya babyikora mu minembwe n'ahandi. Ariko Muventura nimara gutsindwa nta mututsi uzongera kuba depite, nta mututsi uzongera kuba ofisiye mu ngabo. Ni ukuvuga ngo mushyize ubuzima bwanyu mu kaga, mushyize ubuzima bwanyu mu kaga. Nta gihari cyasumba kuba mwakwishyira hamwe mugasaba imbabazi. Umuti ni ukwitandukanya, buri rubyiruko aho bari bose bakiyama bakigaragambya bihakana Kagame. Kongo yabaye ibishoboka bagira visi perezida, munyamurenge aba visi perezida, munyamurenge aba porotokoro, aba shefu de porotokoro muri perezidansi, umunyamurenge agira abajenerali, umunyamurenge agira abaofisiye, abavuga Ikinyarwanda murabazi ururimi nk'urwo ba depute Sebishyimbo ni bakuru ba minisita. Mufite ba jenerali, ba mugabo, ba mayanga bavuga ururimi nk'uru. Ariko kubera yanda nini ya Kagame akabereka yuko kubagira ibigoryi, yuko mwaharenganiye mukwiye kurenganurwa. Se Kagame namara kugera ku ntego zugira ngo azajya azabayorera bipfurumba by'amafaranga, uzaguma ubaho uko wakibereyeho, ahubwo nimba uzi ubwenge wongere gukora witandukanye n'ubwo buginga bwabo. Murashora y'abana indege zabamaze, burende zabamaze, kongomani babazinutswe kugira ubwo umuntu ubona bamwica bakamurya inyama, undi bakamwica bakabungana igihanga cye. Ikiremwa muntu cyateshejwe agaciro kubera yuko mwamaze kurakaza cyane abakongomani, mwabateye umujinya w'ikirenga, babakoreye ibyo bari bagombye kubakorera, babaha amataka, abaha ubwenegihugu. Abanyamurenge babahaye muri 75, 73 nibo baha ubwenegihugu. Na Mobutu Sese Seko bazabanganda bizi bazahakana, bamwe bigize abanyamategeko, abandi bandika ibitabo by'amateka bya feki biyo by'abantu. Uri kukuri ni kwa kundi uko mwasabye ubwenegihugu. Gusaba ubwenegihugu bishatse kuvuga ko utari umwenegihugu, kuko uri umwenegihugu ntasaba ubwenegihugu. N'icyerekana yuko mutari abenegihugu, murarwanira kwitwa abenegihugu. Ndiwe nyine umuntu arwanira kwitwa umwenegihugu, nuko atari umwenegihugu, kuko ku umwenegihugu ntago babirwanira, ahubwo uvuka ubyisangamo. Murenda kwitwa abenegihugu ku ngufu b'abakongomani, mumaze kubona bibapfubanye, mushaka noneho kuvuga ngo mwikorere igihugu cyanyu, kuko mwabuze aho muva n'aho mujya. Icyo kibazo cyanyu cyari no gukemuka hatabayeho no kurwana.
iyo mwiyegeranya mukishyira hamwe mukabisaba yuko musaba ko Kongo yabemerera ko mwabene igihugu kuko nta mutagira igihugu icyo gihe twari kuri uburyo tubaho handling nyende umututsi ubabwira gutyo ntabwo n'ikimenyimenye kibereka yuko ibyo mukora bidafite ishingiro imitwe yanyu y'ingabo muyita ngo kwirwaneho ngo gumino nuhave urahaguma kugera ubwo hapfira kibazo no gusanga abaterankunga ba gumino bo baravuye muri gumino bari muri za Amerika bari muri za Suède bari muri za Indonesia barahanda kugira ngo gumino baraje bakabuzuzamo murare no n'igipindi cy'ubuginga bakababeshya bakabajyana kujya gupfirira mugara mu mashyamba bakabateza bya binyamakuru bagamiye ku nyungu zabo bwite byabo bamaze gushinga bakabumvisha ukuntu Faredes yashije nyamara kugira ngo uzanyure imbere ya ziriya BM z'Abatanzania unyure imbere ya BM z'umukongomani unyure imbere ya Burende unyure imbere ya Sukoyi unyure imbere y'ingabo unyure imbere y'abasore ndababwiza ukuri uko bitabashobokera ari baritabera imbwa ntago mwabigeraho niyo wafata ari ahantu wajunyura ahantu umututsi bakamukocora ubuhiri abaturage bakanga kuyoborwa urumva bakagukocora ubuhiri cyangwa umuhoro umuti rero wo kugira ngo mubane n'abakongomani no guca bugufi mugashyira umupira hasi buzima bwanyu buri mu kaga kandi buzahora mu kaga kuko nkubisi yamabyi irahita rukiriza mwigize agatebo muyorivu iyi ntambara ni muyitsindwa buri mututsi wese ubutumwa bukuje mu bwonko ni mutsindwa iyi ntambara uzagira gaciro ki muri Kongo umututsi muri Kongo uzagira kahe gaciro ese ni mutsindwa iyi ntambara muzajyahe kandi murayitsindwa kandi nababandi bigize ka gatsiko n'ubundi ko mu Rwanda cyo ndimo ndeba ndabona ibisubizo byaziye rimwe kibazo cya Kongo kirakemukana n'icyo Rwanda n'icy'Ubugande kuko uteza ako kavuyo n'umwe ni babiri nishyira hamwe rimwe rya Hima Empire cyangwa Ampere Hima babyeyi mujyana abana banyu kujya gupfira ishyanga kujya imbere ya ziriya nyamaswa z'intambara imashini z'intambara iriya mbunda yitwa BM Forte Miza Hiro ifite iminwa 40 ikaba ifite ubushobozi bwa bwo hasi no hejuru ishobora gukora ibyitwa air defense system ishobora kurwana mu kirere ishobora no gukora shelling ishobora no gukora ibyitwa harassment ishobora no kubombarida pa gushwanyuza ifite ubushobozi bukomeye cyane yitwa BM ihetswe n'imodoka yitwa 77 launcher 77 rocha tank ya modoka iye kandi ko bita 77 rocha tank ni umutamenwa nawe burya ni burende iri imeze nk'ipaki y'ibiti yo byishi ifite amakopara yirukanka cyane we metero renga 79 ifite ubushobozi bwo kurasira kuri satellite ijya kuri radar igakarasira kuri satellite murashyira ubuzima bwanyu n'abanyu mukaga nimba uri mutanga n'ibiryo n'idolari rimwe muri twirwaneho muri mu Ventura no muri gumino uri kivume uri muri ica uri muri icwa urakora ibyaha urashyira ubuzima bwawe mu kaga n'ubw'abagenzi bawe ushobora kumva kusenga wowe ariko amafaranga ari gutanga ngo uri umurokore rugira ute uratanga mu nsengero bakubeshya wavanze imana n'ibangikanyamana ari amafaranga utanga yaguza amasasu ari amasasu umuntu azica wowe watanze ari amafaranga ni wowe mwicanyi ayaguzemo yawe uzagira imbere y'Imana ku munsi w'imperuka mu mwigize ngo ni ba mahoro ngo ni ba mituality ngo ni bande uzagira gutyo ugere imbere y'Imana usange wishe abantu utazi umubare ibaze tereka se abana bishe ryari cyagiye watangaga aya madolari yaguze yazambunda n'amasasu nibyo niho wabishe Mani guha amafunguro akagutunze ujye kuyashora mu ntambara kubuza isa amahoro kubuza abantu amahoro ntambara rero ntigira amaso twakayirwanya ariko tubanze turebe iyi ntambara turwana si ubujiji ngemba ndi muri mu Ventura uyu munsi ariko nanze kujyamo inange ubugomba kuba uyoboye intambara simba nyoboye ingabo mba nyoboye intambara ndike intambara injiji yararangiye